Bimwe mu bigaragazwa n'abanyamuryango b'iyi koperative ku mumaro y'abamotari bibabereye imbogamizi ikomeye bagaragaje mu nama yabahuje n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi mu karere ka Rusizi hubahirizwa amabwiriza yo gukumira no kurwanya icyorezo cya COVID-19 harimo kuba komite nyobozi yarafashe icyemezo cyo gukoresha amafaranga mu byo ataragenewe itabyemeranyijweho n'abanyamuryango. Hari amafaranga yatanzwe autorisation y'imyaka ibiri twagiye dutanga 36,000. Ayo mafaranga ariko biteganywa ko azajya atangwa kuri buri gihembwe kuri rura, ariko ayo mafaranga ntabwo yabashije gutangwa nk'uko byari biteganijwe. Ayo mafaranga yagiye yakoreshwa ku kindi kintu kijyanye n'inyubako, twari dufite inyubako turi kubaka, amafaranga bayakura ku cyo yari ateganijwe baradeviye bayakoresha ku nyubako kandi atari cyo yari iteganijweho. Ariko wareba ibyo abanyamuryango bagiye batangamo ibitekerezo by'uburyo twagombaga kuva mu macumbi twari ducumbitsemo tukavuga ngo reka twitange dukoreshe umusanzu wacu uvuye mu maboko yacu hatavuye amafaranga mu isandugu ya koperative, tukabyumvikanaho hanyuma bikaza kumvikana ko hari amafaranga twari twagenye agera ku 440 niyo yagombaga gukora iki gikorwa cyo gukorera ibyo byumba bibiri, hanyuma akaza kuva ku 440 akagera ku 490 yaba yarakoreshwe kuri ibyo bikorwa. Ikoreshwa ry'aya mafaranga ibyo ataragenewe kandi abanyamuryango batabigishijweho inama ngo bibateye impungenge igihe imirimo yabo izaba yongeye gusubukurwa. Ingaruka biri kutugeraho nyine ni ukuvuga ngo nimba mu rugo warakuye 36,000 ukabizana kuri koperative uzi ngo uri gutanga amafaranga kugira ngo ukomeze uhabwe uburenganzira bwo gukora, ayo mafaranga akaba ataragejejwe aho yagombaga kugera yaradeviwe akajya gukoreshwa ibindi. Kuri izi mpungenge abanyamuryango b'iyi koperative bagaragaza, ubuyobozi bwayo buvuga ko zumvikana koko, gusa ukabizeza ko hamwe na komite nyobozi ndetse n'izindi nzego bafatanya bagiye kubishakira igisubizo. Icyo tugiye gukora ni ukuvuga ngo nubwo turi mu bihe bidasanzwe ariko tuzakoresha uko dushoboye kose twicare kuri metero cyangwa se metero n'igice duterane nk'ubuyobozi turebere hamwe icyo tugomba gukora nka koperative, kuko ayo mafaranga n'ubundi yagiye kuri konti ya koperative. Noneho turebe uburyo ki umunyamuryango atazahura n'icyo kibazo cy'uko yabura gukora kubera ikibazo cy'ayo mafaranga ya autorisation. Niyo hari n'ubazwa n'ideni nawe tumwishyuze, ariko dukemure n'ikibazo cy'umunyamuryango. Umuyobozi w'ishami ry'iterambere ry'ishoramari n'umurimo mu karere ka Rusizi avuga ko nyuma y'uko bagiranye inama n'aba bagize iyi koperative bakagaragazwa uko ibibazo bimeze, hanzuwe ko guhera kwa gatatu w'icyumweru gitaha komite ngenzuzi izatangira ubugenzuzi kuri ibi bibazo hanyuma ikazabashyikiriza raporo. Ari ku rwego rw'akarere, ari ku rwego rw'umurenge, tuzakurikiranira hafi. N'ubundi nyuma yo kumenya amakuru twe twakurikiranye, n'ubundi twaje no muri iyo kadre y'uko nyuma y'amakuru yacaracaraga hirya hino twagombaga kuza kureba nyine ibibazo ko ari ukuri koko. Ubwo rero n'ubundi ntabwo birangiriye aho, tuzakomeza kuza kureba ko imyanzuro yafashwe izashyirwa mu bikorwa, ndetse wenda nyuma y'uko bazabasubiye no mu mirimo niba gahunda ya leta ihisemo nyine ko bagiye mu mirimo, naho tuzakomeza gukurikirana imikorere yabo. Koperative Komumaru ni imwe mu makoperative atandatu y'abamotari akorera mu bice bitandukanye by'akarere ka Rusizi, ikaba igizwe n'abanyamuryango bagera muri 426 baturuka mu mirenge ya Muganza, Bugarama, Nyakabuye, Gikundamvura, Nzahaha ndetse na Bweyeye. Dominique Nyumbayire, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rusizi.